Nabonye ibintu byinshi binyuranye, ubundi nabanje kubona, gusa ntago nzi, ubundi twari twagiye ahantu ariko ntago mpazi, twari turi kumwe na Eric, twari turi kumwe na mama, twari turi kumwe na Petero papa wa Bazayi, twari turi kumwe na Saviyo, ntago nyine simbizi nubwo natekerezaga ko biga, twari turi kumwe n'abandi bantu ubo ntazi. Hanyuma rero ngo twagiye, gusa twageze ahantu hari hari urugo, ariko njye nkabona urwo rugo ni ahantu tuba. Noneho aho hantu tumaze kuhagera, ngo twahuriye na Zayi ahantu ku irembo, ahantu mu ruhavu, ahantu hari hahinze uturima tubiri, akarima kamwe kari gahinzemo ibitunguru, akandi karima kari gahinzemo puwavuro zari zineze. Noneho ngo mpita ngo mbaza ngo Izayi, ngo ndamubaza ngo: "Izi puwavuro ni wowe wazihinze?" Arambwira ngo: "Hoya," ngo ni mama waziteye ejo kandi zari zeze. Hanyuma twinjiyemo aho ngaho muri urwo rugo, hanyuma tukimara kugerayo, mama yinjiye mu nzu imwe mu nzu zari ziri aho. Mama akimara kwinjiramo, hanyuma yabwiye Eric ngo naze, ngo icyo ni cyo gitabo ngo cya mbere. Hanyuma yamubwiye ngo wandike ngo nimero ngo ya mbere, hanyuma ngo nyine ngo bisobanuye ngo nyine ngo ko ari igitabo cya mbere. Eric aramwikiriza, ubwo bari babiziranyeho hari. Rero binjiyemo bonyine, twebwe twagumye aho ngaho hanze, ni mama na Eric bonyine binjiyemo. Hanyuma bavuyemo aho ngaho binjira mu yindi nzu yari iri hakurya, hanyuma aramubwira ngo yandike nimero ya kabiri, ubwo icyo ni igitabo cya kabiri. Hanyuma hagana haruguru hari inzu ya gatatu, hanyuma arangije nabwo amubwira ko yandika nimero 3, ngo ni igitabo cya gatatu. Gusa ntago nzi ubwo icyo byari bisobanuye. Hanyuma ibyo ngibyo byarangiye, noneho Eric arangije abaza mama ngo: "None se ngo ibi ngibi ngo birahagije?" Mama arangije aramubwira ngo ntago bihagije, ariko ubanza ngo ugomba kubanza gukora ibyo ngibyo kandi ukubahiriza amasaha twasezeranye. Eric abwira mama ngo yego. Hanyuma rero akimara kuvuga ngo yego, nyine Eric nagiye kubona mbona afite ibitabo ariko birenze bitatu nk'uko mama yari yabivuze. Ubundi byari ibitabo, ubundi ntamenya ukuntu bimeze. Navuga ngo ukuntu ubundi classeur iteye niko byari biteye, ariko byari ibitabo byo nyine ariko bikoze gutyo. Hanyuma mama arangije abaza Eric ngo: "Harya ngo ubu ni ikinyejana cya kangahe?" Hanyuma Eric ahita aseka, aramubwira ngo: "Mama," ngo "oya, sinabimenya," ngo ngomba kubanza kureba kuri mashini. Hanyuma mama aramubaza ngo: "Se ngo wari uzi yuko ngo umunsi ikoranabuhanga ryarangiye, ngo wari uzi yuko ngo iryo karemano ry'ubwonko bwanyu ngo muzaba mwararitesheje agaciro?" Mama aramubaza ngo: "Se ari ikoranabuhanga n'irya karemano ryanyu hakomeye iki?" Hanyuma Eric ahita amubwira ngo hakomeye ngo iryo mu bwonko bwacu. Hanyuma mama yahise ampamagara arambaza ngo yambwiye ngo muri 2020. Ngo muri 2020 ngo twavuganye iki? Noneho nyine mbwira mama ngo njyewe, mama arambwira ngo yego. Hanyuma nyine mpita mbiyoberwa. Hanyuma mama arambwira ngo ampaye ngo umunota umwe ngo n'amasegonda 99, ngo nyine ngo mbe menye ikintu twavuganye. Hanyuma mbwira mama ngo yego. Muri ako kanya gusa ntago nzi. Hanyuma mpita mubwira ngo ibintu ngo twavuganye ngo bwa mbere, nyine ubwo sinzi ahantu byavuye, namubwiye ngo urwandiko ngo wampaye, ngo wambwiye yuko nzirinda isi, hanyuma ngo urambwira ngo nzubahe umwana wawe, ngo kandi ngo urambwira ngo uzamfasha nzatsinda. Mama ahita avuga ngo icya kabiri. Ndangije ndavuga ngo wambwiye ko ibirenge byanjye bizajya aho uzantuma, hanyuma umbwira ko nzarwanya shitani, hanyuma umbwira ko kandi nzakubaha kuri buri kimwe. Hanyuma mama aravuga ngo ninde ubikubwiye? Ndamushaka ndamubura ko nta muntu wari uhari. Ndavuga ngo ntago mbizi. Hanyuma mama arambwira ngo ibyo, aravuga ngo ibyo si ubwenge bwawe. Hanyuma mama arangije abwira Eric ngo nankosorere amanota 3 gusa. Ubwo nyine sinamenye ibyo nakoze n'ibyo ntakoze. Hanyuma mama arongera abwira Eric ngo mujye muzirikana ko ikoranabuhanga nyine ngo ikoranabuhanga ry'ukuri nyine ngo ubwo nyine ari ubwonko bwacu. Hanyuma mama arangije arongera aravuga ngo yongera arampamagara ndamwitaba. Hanyuma arangije aravuga ngo uramenye ntihakagire ijambo ryanjye risohoka ngo uriribate, hanyuma ngo urihindure igisogororo. Mama arongera aravuga ngo rijye risohoka uryumve kandi uryubahe, ukore icyo rigutegetse. Mbwira mama ngo yego. Hanyuma Eric nyine yahise ava aho ngaho, ahita agenda ajya mu nzu ya mbere bari bagiyemo bwa mbere, yazanye pareye, ariko utu dupareye twa kera cyane ntabwo tukibaho nyine dutoya. Hanyuma aza nyine kudufotora, arangije nyine yavuye aho ngaho aragenda. Hanyuma amaze kugenda mama yatubwiye yuko nyine natwe tugiye gutaha nyine tukava aho ngaho, kandi nabonaga ari nk'ahantu nyine ubundi mu buzima busanzwe tuba. Rero twavuye aho ngaho turagenda, ariko abandi bantu ntago nzi ahantu bagiye. Aho ngaho nagiye nahajyanye na mama, ariko mama nagiye mpamusanga, ubwo sinzi nyine mama uko aba yabigenje. Nagiye ndahamusanga, noneho twari turi ahantu ubundi hameze nk'ubundi nk'umuhanda, ariko nanone ntamenya ukuntu umeze. Ubundi ni nk'uko wafata intebe y'urubaho ukayishyira ahantu, gusa wari umuhanda. Noneho iruhande hari ahantu hari amazi. Hanyuma rero mama yari yicaye kuri ako kantu. Hanyuma nagiye gusanga mama kuri ako kantu kari kameze nk'urubaho, hanyuma mu gihe nkijya gukandagiraho, sinzi ukuntu akantu katandukanye, mbona kari hagati mu mazi, imbere n'inyuma mbona hari amazi nk'uko ubwato buba buri mu mazi ubundi. Ni uko ko kari akantu kameze nk'umuhanda ariko umuhanda uforomye nk'intebe y'urubaho. Hanyuma mama yansabye ko njyayo nyine nanjye nkicara. Njyewe najyaga kuhajya, nyine nkabona karimutse, nyine nkasubira inyuma. Namaze igihe kinini aho byananiye, kandi muri ayo mazi mo hasi ntago nzi ukuntu byagendaga hasi narebagamo. Nyine nkarebamo ibintu by'ibisimba bimeze nk'amafi, bimeze nk'ingona, ibintu byinshi. Nkajya ntekereza nyine yuko biri buze kundya. Hanyuma rero mama yakomeje kumbwira yuko nyine ngomba kumusanga aho ari. Byananiye rero ariko mama ubwe nyine sinzi uko. Hanyuma sinzi ukuntu mama yaje kubigenza, hanyuma ambwiye ngo ninze biremera. Hanyuma nicaye aho ngaho, hanyuma mama arangije arambwira ngo mwana wanjye jya uzirikana ko ndi byose kandi nkora buri kintu cyose uko ngishaka, kandi nkagikora mu isaha nshakiye, kandi nkagikora uko mbishatse. Mbwira mama ngo yego. Hanyuma mama arangije arambaza ngo ninde munyabwenge cyangwa ninde munyamaboko wabasha kuza hano? Ndavuga ngo ntawe, nta n'ubaho. Hanyuma mama arangije arambwira ngo ninde muhanga ngo mu byanjye? Mbwira mama ngo ntawe nyine uretse wowe nyirabyo. Hanyuma mama arahigima. Mama arangije aravuga ngo mwana wanjye ujye ugira ubwenge. Ndavuga ngo byose ni wowe ubitanga, nubumpa nzabugira. Mama arahigima. Mama arambwira ngo urashaka ubwenge bungana gute? Mbwira mama ngo ubwo ubona bunkwiriye kandi ubwo ubona nakoresha neza. Hanyuma mama ambwira ko ubwo yampaye ari ubwo ku rugero rwanjye. Mbwira mama ngo yego. Hanyuma rero mama yahise ambwira ko nyine yari yanjyanye aho kugira ngo anyereke yuko nyine ari we munyabwenge, nta munyabwenge nyine uri hejuru ubwo ya mama. Mbwira mama ngo yego. Aho hantu twahavuye, hanyuma tugera ahandi hantu, hanyuma tukimara kuhagera mama yambwiye yuko ngiye gusigara aho nawe hari ahandi agiye. Mama arambwira ngo kandi ubwo ngusize aha ukore hano kandi uhakore vuba. Ndamubaza ngo ndahakora iki? Mama yahise ajya ku mpande ebyiri zombi. Mama arambwira ngo tunganya uyu muhanda kubera ko hari abanjye bagiye kuwunyuramo byihuse. Mbwira mama ngo nta kibazo. Mu gihe mama nkimubwira nta kibazo, mama nahise mubura. Ako kanya nahise mbona aho hari umweyo ucometse mu kintu cya parasitike, mpabona n'igitiyo, mpabona n'isuka. Natangiye gukora aho nk'uko mama yari asize abivuze. Nahakoze ariko nkibaza nimba ndi bumenye ko hanoze neza mama adahari. Hanyuma naharangije, narangije kuhakora. Nkimara kuhakora nibajije aho nshyira ibyo bikoresho. Hanyuma mu gihe nkibyibaza mama yahise aza aho ngaho. Ariko mama yaje atacyambaye ukuntu yari yambaye. Mama mbere yari yambaye ikanzu y'umweru n'igishura cy'umweru ariko nta vara n'ubundi yari yambaye. Ariko bwa kabiri yari yambaye ikanzu y'umweru itandukanye n'iya mbere. Ikanzu yari idoze neza, yari ikanzu idoze nk'ikanzu z'abapadiri, yari ikanzu ifite inuma ahagana hasi, ubwo hasi nyine navuga hasi Hahera hasi ubwo wenda ku matako ngereranyije, ku rutanzi hasi, gusa hari ikanzu ikora hasi, ariko ku rutanzi rwo hasi hari hazengurutseho amagambo ntabashije gusoma ntazi ayo ariyo. Hanyuma yari akindikije umweko munini cyane, kandi mama yari yiteye igishura gitukura, ariko nyine ibyo byose nabashije kubibona. Mama nta vara yari yambaye, afite umusatsi nyine, umusatsi w'abazungu muremure uguye inyuma. Gusa n'ubundi ntago yasaga nyine nk'abirabura, ubundi nyine ni ibisanzwe kuba asa n'abazungu. Hanyuma akigera aho ngaho, nahise nsakuza mbwira mama ngo wari wagiye ngo kwigurira imyenda myiza, ngo njyewe nta nubwo unzaniye. Mama arangije arambwira ngo mwana wanjye ubabajwe n'iki n'imyenda yose ngo nakudodeshereje, ngo ukuntu ngo ari myiza. Hanyuma ndebye mbona nambaye imyenda iriho n'ibitaka nyine, ibyo nari nakozemo umuhanda. Hanyuma mama arangije yambwiye ngo wakoze cyane kunkorera icyo nari nkeneye. Hanyuma muri ako kanya nagiye kubona mbona utwana tubiri dutoya, duto cyane, twari dufite wenda nk'umwaka n'amezi wenda nk'atanu. Noneho bari bari kumwe n'uwundi w'umuhungu ariko mukuru ufite nk'imyaka nka 20, ubundi yari mu kigero cya Bashimwe, ariko nyine ntabwo yari muremure nkabo. Hanyuma bakigera aho ngaho nyine banyuzemo aho ngaho, hanyuma mama yahise afata abo bana, utwo twana tubiri, afata n'uwo muhungu icyarimwe. Yabafatiye rimwe bose, mbona yarambuye nyine igishura nk'uko nyine ushobora kuba wari witeye igitenge wenda wakigize kigufi, nyine mbona arakirambuye. Hanyuma nyine yinjizamo abo bana. Noneho mpita ntekereza nti se ubu mama twashyizemo bariya bana, ubu ngubu azi ko batazi wenda ahantu bari kujya, noneho ntekereza ngo bayobye nyine. Ariko mama ahita ambwira ngo mwana wanjye ntago bayobye kuko nibo nari ntegereje. Hanyuma nyine mu gihe nkijya kubaza mama ngo ese nibo twakoreye ubu uyu muhanda, nyine sinamenye ibyabaye, mama nyine namubuze. Noneho gusa uwo muhanda nawugumyemo, sinimutse wenda ngo mbone ndi ahandi hantu. Noneho nahagumye, ariko nyine nibaza yuko wenda mama hari aho ajyanye abo bana, mama agiye kugaruka, ariko nkumva simbyumva. Hanyuma nagumye aho ntegereza nimba hari abantu bari buhanyure. Hanyuma mu kandi kanya cyokora wenda hari haciyeho wenda nk'iminota nk'icumi, nagiye kubona mbona mama aragarutse. Gusa nabonye yageze aho nyine arangije arambwira ngo abo ngabo ngo nibo yari ategereje, ngo kandi njyewe ngo nubahiriza igihe, ngo ntago njye nza mbere y'igihe cyangwa ngo nze nyuma y'igihe. Mama yampamagaye inshuro eshatu zose, arangije arambwira ngo mwana wanjye ujye wubahiriza igihe cyanjye kuko iyo wakishe urambabaza cyane. Mbwira mama ngo yego nzajya nyubahiriza, ariko mama arahigima sinamenya impamvu ahigimye. Hanyuma mama arangije arambwira ngo, arongera arambwira ngo mwana wanjye ndagushimiye kuba unkoreye akazi kandi ukagakorera ku gihe. Mbwira mama ngo yego. Hanyuma mama arangije arambwira ngo isaha yariye noneho twagenda, ariko nabwo sinamenya isaha mama avuze iyo ariyo cyangwa icyo yagombaga kumara. Hanyuma rero mama akivuga ngo twagenda, nyine njye nahise mva aho ngaho ngenda, Ariko nateye intambwe imwe mbona mama ntawe turi kumwe, nkebutse inyuma mama ndamubura, sinamenya aho yanyuze. Ariko nyine nakomeje mva aho ngaho ndakomeza ndagenda. Rero nagiye ngera ahantu hari hari ishyamba, ariko ishyamba nyine rikuru ariko nyine rimeze neza, ritari ishyamba rifite ibintu by'ibyatsi. Nkihagera nahahuriye na wa mugore mubi n'ubundi uhora antuka. Tukimara guhura yambwiye ngo wari uzi yuko wanze, yahise ambwira ngo si wanze inama yanjye, ubu ntabwo uba umeze neza. Arambwira ngo nindebe ngo ukuntu ngo meze, ngo ubu ngubu ngo iyo ukora ngo ibintu byose nakubwiye, ngo ubu uri umukire kandi uba wubashywe na buri wese. Hanyuma ahita ambwira ngo ariko reba ukuntu umeze. Ndavuga nimeze neza kandi ndubahwa. Aranseka cyane. Hanyuma ansetse ndamubwira ngo icya mbere ni uko mama anyubaha kandi mama arenze abantu ndetse n'ibintu. Hanyuma arangije arambwira ngo nimuvane ubumara imbere. Ndavuga ngo mama si ubumara ahubwo mama ni ubuzima. Ndamubwira ngo hahirwa umuntu utunze mama, ndamubwira ngo kandi hahirwa umuntu uzi mama neza. Hanyuma uwo mugore arangije arambwira ngo ninere kumutera umwaku. Ndamubwira ngo singutera umwaku, ahubwo ndagutera ishaba ryo kuva mu bintu urimo. Uwo mugore araseka cyane, arangije arambwira ngo ndifuza yuko yaba umutindi nkanjye. Ndamubwira ngo se wabikura hehe ko njyewe mfite ibintu byinshi? Arambwira ngo mfite iki? Ndamubwira ngo icya mbere mfite mama kandi ni uw'agaciro. Umugore yankubise urushyi, numva ibintu bivuye mu matwi bimeze nk'ibizi bishyushye. Hanyuma ariko yahise agenda. Hanyuma nahise mva aho ngaho ndakomeza ndagenda. Hanyuma naje kugera ahantu, hanyuma nkimara kugera ahantu nahasanze abantu benshi, ariko nasanzemo wenda mu bantu nibuka, nasanzemo tica, hari harimo na Kirere, harimo n'abandi bantu b'intumwa ariko ntibuka. Hanyuma nyuma yaho naje kubona mama nawe yari ahari, ariko yari ari mu bantu benshi ariko yari ari kure. Noneho mu gihe yari ari aho ngaho nahise ntekereza ngo mama buriya agiye gukoresha inama. Hanyuma nahise ntekereza ngo ko nta gapapuro nazanye, ngo ubu ngubu ibintu mama ari buvuge ngo ndabifata mu mutwe ngo ndi bubimenye. Hanyuma ngo ndongera ndatekereza ngo ariko nta kibazo, ngo abaje barafata ibyabo ngo nanjye ndafata ibyanjye. Nyine niko nabitekerezaga kuko mama nari mpamubonye. Hanyuma rero gusa ibintu byari bube ntago mbizi. Gusa tica yari ari ahantu kure, ariko nyine yahise ava ahantu yari ari, arangije ajya ahantu hagati, ahantu Kirere yari ahagaze. Gusa nabonaga Kirere yabaye muremure nyine birenze uko areshya, kandi nabonaga yabaye mwiza kuruta wenda uko nsanzwe wenda mubona, nyine byari birenze niko nabivuga. Hanyuma rero tica yahubutse aho yari ari, ahita asangamo aho hagati aho Kirere yari ari. Gusa wenda nimba hari ibyo bari bavuze ntahari ntabyo nzi byo. Hanyuma rero yahise agenda asoma Kirere ku itama, arangije aramubwira ngo uzi ngo uzi ukuntu ngo uri mwiza. Hanyuma nyine ngo ngewe ngo nahise numva ngize umutima mubi nyine n'ishyari, ngo Ubwo mpita ngo mvuga ngo ubu ngubu tica afite ubwenge, ngo umuntu atinyuka akanasomana na mama hari abireba. Nyine njye nibyo bintu nahise ntekereza. Hanyuma nyine mama yimutse ahantu yari ari, aho kwigira imbere mama yigiye inyuma kure, kandi n'ubundi mama yari kure. Hanyuma mama rero yigiye kure, nyine ngo nahise nteza ubwega kandi harimo abantu benshi. Ndavuga ngo ndebera ngo tica n'ubundi ngo uri inkorashyano, urareba ngo ibintu ngo ukoze none ukaba utumye ngo inama ngo ihagarara, ngo mama ngo uzi ko inama yisubitse. Kandi ntabwo nari nzi ibijya mbere, nyine nari mbisanze gutyo. Hanyuma nyine ngo navuye aho ngaho ngenda mbyigabyiga abantu, nyine ngo ngende nkurure tica, nyine mba nari kumukubita ntago mbizi, nyine nagiye, ariko mu gihe nari ntaramugeraho, ariko mama arangije arambwira ngo mu kazi yampaye ntago ako karimo. Hanyuma rero nahagarariye aho nari ngeze, nyine tica birangira ntamugezeho. Uretse ibyo navuze, nyine nahise nceceka kuko mama yaravuze yuko mu kazi yampaye ibyo ngibyo nyine ibyo nta kazi yampayemo. Hanyuma rero mama yahise ava aho ngaho yari ari, araza, yari afite igishura. Murabona iyo umuntu hari ukuntu umuntu wenda yorera ibishyimbo mu gitenge, nyine nicyo wenda ngereranyije. Mama yafashe igishura kandi yari akiteye, arangije agishyira mu mutwe, arangije afata ibinyita byombi bibiri by'imbere. Hanyuma ubwo byarimo ntago nzi aho yabikuye. Hanyuma yazanye amakarita menshi akwiriye abantu bari aho, ariko ntawafashe ikarita isa n'iy'undi. Yagiye atanga amakarita, yari amakarita y'amabara, ubwo sinzi icyo bisobanuye, ariko yari amabara atatu. Hari harimo ibara ry'ubururu, hari harimo ibara ry'umweru n'ibara ry'umutuku. Nyine ariko yari amakarita, murabona ukuntu udukarita twa kera twa mitiweli twari tumeze, n'utundi niko twari tumeze, kandi twari tugiye turiho amafoto nyine ya buri muntu. Ntawafataga iy'undi kuko nyine ikarita yawe yabaga iriho nyine ifoto yawe. Mama yatanze, bari abantu benshi, ariko nko mu munota yari abisoje. Rero nanjye yayimpaye, ariko iyanjye yasaga n'umweru. Ubwo bamwe bafashe imyeru, ariko abantu bafashe imyeru bari bake. Ariko mama nta busobanuro bw'ayo makarita yatanze. Gusa yavuze ngo ayo makarita muyabike kuko niyo muzitabana. Hanyuma akivuga ibyo, njyewe nyine ngo nahise ntekereza ngo se ubu ndayishyira hehe? Nayishyiraga nyine mu ikanzu ikavamo igatakara, noneho nyine ndavuga ni nta kibazo, nyine nahise mfata umupira ndavuga ngo reka nyishyiremo, nyine nshakisha ahantu nkura ikirere cyangwa umugozi ngo nyine nyizirike ngende itaza gutakara. Ariko nyine mama yahise ambwira ngo, yambwiye ngo nzi neza ko ibyanjye ari ibyo kunyanyagiza. Arambwira ngo ninyimuhe nyine uwo munsi nyine azayimpa, ariko uwo munsi ntago nzi uwo ari wo, ariko yavuze ngo tuzibike neza ko ayo makarita niyo tuzitabana, aho tuzitaba simpazi. Hanyuma rero mama yahise avuga ngo, yahise ambwira ngo ningende ngo turahurira hahandi, kandi nta hantu nari navuganye na mama. Nyine kubera ibintu byose nahise mvuga ngo yego, mva aho ngenda nihuta, mama musigana n'abandi, nimba hari ubusobanuro wenda yabahaye simbizi, ko yambwiye ibyo njye mpita ngenda. Navuye aho ngaho rero ndagenda, Naje kugera ahantu hari hari uduti dutonya nyine tutari tureture, ariko nyine wabonaga nyine twari tutarakura, wabonaga nyine ku buryo hagati ushobora kugafata kagahita kavunika, nyine twari natwita nk'utugemwe, gusa wari umurima munini munini cyane. Rero nkimara kugera aho ngaho nyine, kuko ntago nari nzi ahantu ndi buhurire na mama, nkigeramo aho muri utwo duti mo hagati, nagiye kumva numva umuntu w'umugabo, gusa ntago namurebaga, nta nubwo numvaga gusa ijwi ariko simubone, yambwiye ngo aho tugomba guhurira nawe. Hanyuma narebye ahantu hose mbona nta muntu mbona, kandi numva ubivuze ari umugabo, kandi njyewe amasezerano nayagiranye na mama. Hanyuma ndavuga nti se ubu ngubu uyu muntu azi ko mama namuyoberwa? Ndavuga ngo niyo naba ndimo kurota sinshobora kuyoberwa ijwi rya mama, ntago nyine nabyemera. Nahise mvuga vuba ngo mama ndagukunda, mama ndakwizera. Mu gihe nari nyirekanya kwizera, nagiye kubona mbona umuntu w'umugabo gusa yari ari kure, wenda nk'uko umuntu yaba ari aha kuri shapeli undi ari nko mu birembo. Hanyuma nyine n'ubundi numvaga ibyo bitandimo nyine, ko numvaga ko ahantu ndi buhagarare ari ahantu ndi busange mama. Nyine mu bwenge natekerezaga ahubwo ko ngiye kuva aho nkirukanka, gusa nongeye kumva rya jwi ry'umuntu ntari kubona ambwira ko ari aho nyine tugomba guhurira. Nabwo mpita mvuga ngo mama ndagukunda, mama ndakwizera, numvaga atari ibintu ndi kumva. Hanyuma muri ako kanya iryo jwi nanone nagiye kumva numva arambwiye ngo mwana wanjye iyo ni intwari ikomeye utazigera wibagirwa n'umunsi umwe. Numva ni umuntu nyine mwiza kandi biri ngombwa. Hanyuma nahise ntekereza ngo reka ngume aho ngaho, wabona ariho uwo muntu ambwira ngo ngume aho, ariho mama ari bunsange. Mu gihe rero numvaga ko ariho mama ari bunsange, gusa nagiye kubona mbona, gusa ntago navuga ngo ni muntu ki, gusa ariko icyo nzi ni uko ari Yezu, kuko yari afite igisebe kandi nta wundi muntu yaba agifite. Gusa ntago wenda nari nka hano, wenda ari nka hariya hahoze ibiraro bya Gicumba, niko nabigereranya, ariko akaba ari umuntu numva neza no mu bwenge ndeba nkaho nk'uko wenda ari umuntu mwaba mwegeranye. Hanyuma rero nkimara kumubona nagize ubwoba, mbura ahantu njya, nyine najya kwihisha kuri utwo duti nkabona ni utwana sitwanampisha. Hanyuma arangije arambwira ngo amasezerano, iyo ugiranye n'amasezerano umuntu urayubahiriza, hanyuma akagushimira akanaguhemba. Ariko iyo ugiranye n'umuntu amasezerano ukayica, arakugaya, byaba ngombwa akanaguhana. Yavuze ngo akanaguhana. Nagize ubwoba, hanyuma nyine nshaka ikintu nakora wenda nihishe ku buryo ntawe atambona, ariko biranga. Hanyuma arangije arambwira ngo ubusobanuro ngo bw'amasezerano yanjye, mbere y'igihe si igihe na nyuma y'igihe si igihe. Hanyuma ndaceceka nta kintu nyine navugaga. Hanyuma narindi hagati y'ibiti, ibiti bibiri, hanyuma arambwira ngo nimve kuri ibyo biti nyine, arambwira ngo nimbiveho nyine ntabivuna cyangwa nkabirimbura. Nyine nahavuye njya ahandi. nyine ahandi mbere bitari biri nyine, kuko ibiti bibiri byabaga bigenda byegeranye, hagati hakagenda haba harimo umwanya. Hanyuma rero arangije arambwira ngo iki ni igihe cyo kuguhana, kuko si igihe cyo kugushimira. Rero nagize ubwoba, natangiye kurira, narize bwa mbere nta n'icyo ndumva. Hanyuma nagiye kumva numva inkoni zidahagarara, hahandi utareba inyuma, nageze aho numva ngiye gusara. Kandi yambwiraga nyine ngo ntarira, hanyuma nyine ngo kugira ngo umusozi we nyine ngo ntawukuraho n'akantu gatoya. Ubwo nimba nari kurira nkamanyura imisozi simbizi. Nyine nihanganye, ariko kuko inkoni iraryana, nyine kwihangana byananiye. Ko yankubise inkoni nyinshi ntabasha kwiyumvisha. Rero nageze aho kwihangana biranga, banza ari nayo mpamvu yankubise nyinshi, mubwira ko ibyo byo ntabyemera ntanabishoboye. Ndavuga nti ntabwo ibyo nabishobora, ntabwo nkibishaka. Arambaza ngo ndi iki cyo kumutegeka, mubwira ko ntacyo, arambwira ngo ni njye, ngo ndi umutegetsi we cyangwa ndi umuyobozi we, mubwira ndamuhakanira, ariko mubwira ko ibyo ngibyo ntabishoboye, nyine byo nyine numvaga nyine nta kubishobora mfite. Hanyuma rero yambwiye ko ari we ufite ijambo kandi ari we mutegetsi wanjye, atari njyewe umutegeka. Rero yankubise, hanyuma arambwira ngo ikimuteye kunkubita cyane, nyine yankubitaga icyo gisebe, amaraso yavaga mu gisebe. Nyine wenda uretse kunanirwa kwihangana, nyine nabuze kwihangana nyine, ariko nabirebaga. None se ko nari mfite amaso, yankubitaga amaraso yo mu gisebe cye nyine, ukajya ubona ni nk'umuheha, nk'uko ushobora gufata amazi ukayashyira mu muheha ugahuha, ukuntu amazi ashobora kuva mu muheha ameneka. Hanyuma arangije arambwira ngo kubera iki nyine ntigeze mvuga ibyo ngomba kuvuga. Noneho nyine ntago byemeraga, simbizi sinzi uko yari yabigenje, ntago byemeraga wenda ngo musobanurire, ntago byakundaga. Hanyuma arangije arambwira ngo nyine ngo sindi uwo kwiyobora. Hanyuma arangije nyine hari ibyo n'ubundi n'iyo mvuga, hari ibyo nari navuze ndi bukuremo. Gusa si uko nari kubikuramo wenda kuko ntashaka kubivuga, ariko numvaga ntashaka kubivuga, nyine numvaga ngomba kubivugana na mama twenyine. Ambaza impamvu ibyo nabijogoraga mu bindi, ariko byo nabashije kumubwira ko impamvu mama nari bumubwire kuri fone, kandi ntashakaga ko abantu bose babimenya. Hanyuma arangije anyihanangiriza ko ngomba kubwira mama igitoya n'ikinini, ambwira ko ngomba kumubwira byose, ko nta wundi mfite wo kugira ibyo mbwira. Anyihanangiriza yuko amatwi yanjye, amaso n'umunwa byose bigomba, ari amatwi agomba kumva ibya mama, ari amaso agomba kureba ibya mama atagomba kureba iby'abandi, n'umunwa ugomba kuvuga ibya mama ntashinzwe kuvuga iby'abandi. Hanyuma nyine kubera mba nari nasaze simbizi, namubwiraga ni gute ko nta muntu njya kureba ngo njye kumubwira, cyangwa umuntu aza akambwira ibye, nyine numvaga ko kuba umuntu ambwira ibye mba ngomba kubyumva kandi nkanavuga. Hanyuma rero nyine yakomeje arankubita, hanyuma rero aho yasoreje kunkubita yanjyanye ahantu nko mu twateye nk'intambwe, njyewe nagiye cyane kubera we imwe, intambwe ye imwe yatera n'intambwe imwe ikagera nk'i Muhanga, nyine ntago sinamenya uko nabivuga. Twageze ahantu mu by'ukuri, gusa ubu sinabona ikigereranyo, ahantu hari ubundi wagira ngo ni nk'umuhanda bakoze, nawo ntabona uko ngereranya, hanyuma uracikuzamo umwobo, hari ubwo navuga hari nk'umukokwe, ariko ntago washoboraga kurebamo hasi. Yanjyanye aho hantu arambwira ngo mwana wanjye, ngo ubonye urukundo ngukunda, ngo wahora useka ngo buri gihe. Hanyuma nkajya ntekereza ngo ubu koko umukunzi wawe wamukubita ko umukunzi w'umuntu amubwira neza? Hanyuma arangije arambwira ngo mwana wanjye, ngo ngukunda bihebuje, ngo ibyo jya ubizirikana. Hanyuma aho hantu murabona ubundi ahantu nk'aho haba hariho ibiti bikoze urutindo, nyamara ho hari urudodo tudodesha imyenda, tuno tudodo dutoya kera twaguraga veni, niko kari kari aho. Arambwira ngo mwana wanjye ninde muntu? Arambwira ngo ninshaka umuntu ushobora kunyambutsa, ndavuga ngo ntawe. Arambwira ngo nindebe umuntu azanyambutse, ndavuga ngo ntawe. Arangije arambwira ngo rero noneho guma aha njyewe ngiye kukuzanira ukwambutse. Ndarira ndasakuza ndamwinginga ngo nambabarira nyambutse, nta muntu n'umwe wanyambutse aho hantu. Ariko sinamenye igihe yagendeye, nguma aho ngaho nyine njyenyine, kuko sinagusubira inyuma, numvaga ntazi iyo mva n'iyo ndi bujye. Rero naje kubona mama, gusa yaturutse kure nk'uko waba uri kuri shapeli ukareba nko mu birembo. Naboneye mama kure, narize bundi bushya, noneho mama yageze hafi y'aho ndeba, ndamutuka, ndamubwira nti ntabwo nkigukunda, nakwanze kubona bankubita ukaba utaje kunkiza cyangwa ngo ubabuze. Nyine mama namujujubije, kandi sinarebaga ko n'icyo nta wundi uri buhankure, ntago mbizi ukuntu simbizi, ubanza nanatekerezaga. Rero mama yahagaze ahantu nyine kure, nyine ubwo narindi hakuno nawe ari hakurya. Gusa mama yari yambaye neza, gusa mama ntanyumve nabi, mama yari mwiza. Ubundi kubibwira umuntu bajya bavuga ngo inkuru mbarirano iratuba. Mama yari yambaye imyenda yabengeranaga, ariko yari ikanzu ya buresiyeri butose cyane, itose cyane, ntabona uko ngereranya icyo gitambaro, sinabona uko nkivuga. Ni hanyuma n'igishura cyayo cy'ubururu n'ivara ry'ubururu, ariko ivara n'igishura bya wabonaga bikoranye. Mama yari afite mu maso harehare, yari afite izuru rirerire mu maso, ntago mbizi ukuntu nyine ubwo nahavuga, nta nubwo nzi umuntu nabagereranyiriza, ntawubaho. Hanyuma gusa mama yambwiraga gakeya neza mu ijwi ntamenye uko mvuga, ntago yitagaho ukuntu nyine namujujubije. Hanyuma rero mama yambwiye ngo mwana wanjye, ngo uramutse udacyashywe, ngo ntaho wagarurirwa. Hanyuma mama arangije arambwira ngo umwana ukunzwe cyane ngo acyahwa ku gatoya n'akanini. Ariko nyine mama yavugaga mu kajwi gatoya nyine nageze aho numva noneho mu mutima numva ndishimye. Ari kuba ari ubutesi cyangwa ari ibiki, ntabwo ubundi nzi ukuntu nabigereranya uko numvaga bimeze. Rero mama yambwiye ngo ngaho ninjyeho nyine, ariko nsubiye inyuma gato nyine na Yezu yambwiraga ngo nkandagireho, nakandagiraho ngahinda imishyitsi ntibyemere. Rero na mama yambwiye ngo nkandagireho aransanganira. Nakandagiyeho biranga mpinda imishyitsi, ariko mama we ubwe yaje, ntago nagenzeho n'amaguru. Nyine mama yaje aranterura, hanyuma anyambutsa hahandi angeza nyine hakurya, ariko nabwo ntago yanshyize hasi. Nyine yagumyaga ambwira ukuntu nyine ankunda, ariko akambwira gake, ntago ubundi ako kajwi ntago n'umwana ntago avuga gutyo, n'umwana agira amajwi arimo ibintu utamenya. Hanyuma rero mama yambwiye ngo mwana wanjye, ngo ujye umenya ko nguhetse, ngo sinshobora kugushyira hasi. Marambwira ngo hasi ni habi, ngo mpagushyize ngo hari ibirura ngo bishinyitse amenyo, ngo rero sinahagushyira. Twavuye aho rero nyine yankuye aho nyine, turagenda tugera ahandi hantu hari hari imihanda ibiri y'ibitaka. Uwo muhanda rero twari turimo, nibwo mama yambwiye ngo noneho ngo ngaho ngo tugende. Ntabwo yambwiye ngo jya hasi, yambwiye ngo ngaho noneho ngo tugende. Mbona nyine ndi hasi, mama ndamubura. Ubwo mama nabwo ntabwo nzi aho yahise anyura, sinzi n'aho yahise ajya. Nkishingura intambwe imwe gusa, nibwo nagiye kubona mbona n'ubundi, ariko bwo nta gisebe nabonye, ni uko n'ubundi nari namubonye nyine. Ntago n'ubundi, ntago nubwo nababwiye ngo ni Yezu, ni ukubera icyo gisebe. Ntabwo ubundi uko namubonye siko yari ameze nyine, nabonaga nyine ari mutoya nyine, ntago nzi ukuntu anaringaniye, atari muremure nk'uko namubonye, ariko kubera icyo gisebe nyine niyo mpamvu navuze ngo ni we nyine. Ubwo rero aho ngaho twahuriye, aho ngaho twahuriye, hanyuma tukimara guhurira aho ngaho, mama nyine we ntago yari agihari, mama yari yagiye. Hanyuma yahise ambwira ngo, yambwiye ngo none se mwana wanjye ubu nguhaye akazi si wakankorera kandi ukagakora neza? Nahise mvuga vuba vuba ngo yego, kugira ngo nyine atongera kunkubita. Hanyuma yahise ambwira ngo akazi nshaka kunkorera ntabwo ari akazi karemereye, si n'akazi gasaba imbaraga. Ndavuga ngo yego, ngo akazi nguhaye ni uko uzajya unyubahiriza igihe uko nkigusabye. Ndavuga ngo yego, ariko hari icyo nari nibagiwe, ni uko ubundi yenda kurangiza kunkubita, ubundi hafi y'icyo gisebe nagiye kubona mbona hari isaha ibengerana cyane ya zahabu, arambaza ngo ni sangahe? Nsanga ni 9:50. Ndavuga ngo ni 9:50. Arambaza ngo uzi isaha? Ndavuga ngo yego. Arambaza ngo ni sangahe? Ndavuga ngo ni 9:50, ariko koko zari 9:50. Hanyuma arangije arambwira ngo uzi kubarisha neza isaha, ujye uzirikana igihe, ntukaze imbere cyangwa nyuma. Avuga ngo nuza mbere nyine ugomba guhanwa, kuko uzajya uba wishe amasezerano. Aho ngaho rero naho yahise ambwira ibyo, ngo niko kazi nyine ampaye. Hanyuma ndavuga ngo yego. Hanyuma twahise tujya ahandi hantu, ariko ndamubura. Nahise mubura nyine, Noneho nagiye kubona mbona, ubundi ntabwo nzi ukuntu byari bimeze, nagiye kubona mbona ahantu hari hari umusozi, ubundi wari iyo misozi yari imeze ubundi nk'uko inuma iba imeze. Murabona inuma ishushanyije muri shapeli hafi y'aho ifoto ya Ndagije iri. Nabonaga iyo misozi, murabona uko iriya numa imeze nk'ireba hasi, niko iyo misozi yari imeze. Nagiye kubona mbona rero mu musozi wari uguyemo wo hagati, nyine ubwo navuga ku mugongo w'inuma, kuko niko iyo misozi yari ikoze. Nagiye kubona mbona hari umumarayika munini mukuru nyine, yari ahahagaze nyine arambuye amababa. Noneho kuri ya misozi yindi hari utumarayika tubiri dutonya, Sangwa ni mukuru cyane, wenda tungana nka Gayera. Noneho nyine twaramburaga amababa nyine tukajya tuyamanura tukayazamura nyine ahantu twari turi nyine. Noneho ariko umukuru we yayarambuye gusa, we ntago nyine yayarambuye, utwo dutoya tubiri nitwo nyine twayazamuraga. Ubundi navuga nk'uko wenda nk'uko imisambi yajyaga wenda ibyina ku misambi ku bayizi, niko nyine nabo utubaba batugenzaga. Nishimye ndaseka nguma aho ngaho, noneho nyine nkajya nifuza icyatuma nsimbuka nkagerayo nyine, ariko ntago byakunze. Namaze aho igihe kinini nyine ndi muri ibyo ngibyo. Noneho rero mama yaje kuza ansanga aho ngaho, hanyuma mama ahita ampamagara arambwira ngo mwana wanjye se urareba utari uw'agaciro gakomeye? Mama arangije arambwira ngo uzi ukuntu uri umukungu, ngo dore ngo ibyanjye byose ngo narabikugabiye, ngo si ubu koko ngo wavuga ko uri umukene? Noneho namusubizaga ntamureba, ahubwo nyine ndi kureba nyine ukuntu utwo tumarayika nyine twabigenzaga. Rero nagiye kubona mbona turazamutse twose tujya ku mababa ya wa wundi nyine mukuru wari urimo aho hagati. Twagiye inyuma ye nyine dukora nk'imirongo, ariko utubaba tukagenda twenda gukoranaho. Hanyuma rero muri ako kanya ntago nigeze mbabona bavaho, ahubwo mama yahise ambwira ngo rero ngo nizere yuko utazongera kubabazwa, ngo utazongera kubabazwa no gucyahwa. Mama arangije arambwira ngo se ubu uyu mugati urabishye? Kandi ntawo yarampaye. Ndavuga ngo hoya, navuze ngo hoya mpindukira nyine ngo njye kuwufata, mpita nkanguka nyine mbona. Ngiye musanze nshaka kumenya ukuri, nitonze umubyeyi niwe mutoni w'Imana, yamfashe ukuboko mbona yera agatemba, nasubira inyuma nkabona n'ibirura. Karama komeza ube uraberewe, ufite.